Ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV no amungo abanyarwanda Jesu Kristo wampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore urabizi nge ubundo kuno nkora content zanye nzi nkunda kuzikora kenshi uko idea injemo aho nabandi hose nabandi mu musarani nabandi mu isoko nabandi mu rusengero telefone ndayitereka gutya nka kubita content icyambere ubundi rega sahuri suko imwinya mwinyango ugende ngo ukorere video ahantu heza hazaba hagaragara neza icyambere ni idea n'amagamba kuvamo niba koko atondekanyije neza niba koko ibyo uvuga ari ibintu bivugitse cyangwa se bifite kuba byakubaka societe nyarwanda hari abantu bajya ngo kwanza ngo cya Jesus Kristo ngo nta nubwo ngo kiba ngo cyakore video ngo ahantu ngo heza ngo hagaragaza ngo muri mongori yangu ubwiza bwawo ngeze ibyo ngibyo birandeba icyambere ni ugukubita amagambo kubaka amagambo yubaka societe nyarwanda amagambo asiza amavuta ndetse n'umunyu kuri societe nyarwanda erega abanyarwanda bitewe na genocide yabaye mu mwaka w'1994 barababaye cyane bakeneye umuntu bahumuriza bakeneye umuntu babwira amagambo meza akomeza kubarema gatima k'iterambere bakomeje kwiyubakira muri rusange niyo mpamvu uzasanga njyewe iyo ngiye kuvuga abo bahutu bo bajenosideri bakoze genocide ntago nzaza mvuge ngo ba bantu ngo bakoze amarorerwa iyo mvuga amarorerwa se ugira ngo byumvikana ko ari genocide erega amarorerwa ni menshi none se ntibahora bahotora abantu hirya no hino mu mpande z'isi bikitwa amarorerwa ariko genocide yitwe genocide ntishakirwe izindi nyito ntishakirwe andi mazina bayite genocide yakorewe abatutsi ntibavuge ngo amarorerwa ngo ntibavuge ngo nibyabaye vuga ko ari genocide yakorewe abatutsi uzababara uwo nguwo ni ukuvuga ngo ni nawe ubuhakana akanapfobya genocide ibi nkubwira niko kuri guys urubyiruko mwese aho muri hose murabizi ko iryo jambo kera ryakoreshwaga ngo amarorerwa rega ni nk'urugomo rwabaye amarorerwa ni nk'ahantu wenda umuntu yagiye agafata ibuye akarikubita mu modoka mu kirahure cy'imodoka ayo niyo marorerwa genocide yitwe genocide naho ubundi abo ngabo bapfobya bakanahakana genocide bo rwose sinzanaborohera mu gihe ngiye kubavuga mvugana na Tsindagira avuga ati runaka w'umujenosideri runaka w'umuhutu w'umujenosideri nkabivuga mbitsindagira kugira ngo nunabyumva yumve uburemere bw'ijambo ari n'umunyamahanga afite kugenda akavuga ati se kandi ndebe ibintu uno muhungu wabareba abavuga niyumva rya jambo ndivuze mbabaye n'agahinda kenshi n'akababaro nkavuga ngo runaka w'umuhutu w'umujenosideri arahita avuga ati koko iri jambo reka ngende njye kurireba nubwo yaba atumva ikinyarwanda azagenda bisacinga bibona ibi ni nabyo abantu benshi barimo barakomeza kunyangira ngo ndimo najya ibintu ngo ni deep cyane ngo nigize ngo umwe FPL cyane ibyo ni ugushaka nyine kuyobya ubudari njyewe naje nje video ni buri kanya aho ndi hose nzanya nkubita video naba mu musarane naba mu isoko naba mu rusengero idea nziza gusa kubinjemo mpita mvutura video nta mikino uzababara azababare uzanyanga azanyange nzakomeza mbivuge kugira ngo ntibizongere no gusubira na rimwe niba uri ahangaha uri umunyarwanda ukunda u Rwanda ukaba unshyigikira ku byo mvuze andika muri comment ngo never ever again ukore subscribe cyangwa ubyihorere.